Ni amahirwe kuko umugore wanjye atari hano, umukobwa wa Rasheli akaba aryamye, ntabwo ari kutwumva. Niyo ngo nkuganye. Kandi ndagushimira ko wankoreye ikintu cyiza mu buzima. Kuba warankuye mu kazi ko mu rugo ni ikintu gikomeye cyane, sinzi. Umva, reka twe kugira burage ntayama. Ndakwishimiye. Ndabona kandi wazamfasha bitari ibangana nagukunze. Ahubwo se ufite telefone? Uzishimira ko umukobwa azajya gusenya urugo rw'abandi, yitirira inda umugabo w'abandi, aho kugira ngo umwiture neza yangiriye? Nibyo byonyine Ariko ushaka? ubundi mubaze nawe. Ese kuki udaba ushaka ko twishima, ngo tugire umuryango wishimye? Ubwo urumva ibyo bibazo byo bizatuzanira ibintu. Reka namubwire kubera iyo mpamvu. Mfite kwizera gukomeye yuko ushobora gukora ibitangaza muri uru rugo, uyu muryango ukongera ugaseka. Amina.